Long Black Limousine, indirimbo ya Elvis ngiye kukubwiraho. Long Black Limousine, song by Elvis Presley released in 1969, is a melancholic blues country ballad recorded by Elvis in 1969 at American studio in Memphis. The song tells the story of a girl who left her hometown for city fame only to return dead in a funeral car. Hari umurongo mwinshi w'abantu bari kurira mu gahinda muri iyi karitsiye yacu. Haje n'amamodoka yabo meza ahenze, ndetse haje n'inshuti nyinshi z'abakire. Izo nshuti zawe zari zikuzi nk'icyamamare, none ubu zakugaruye muri limuzini y'umukara wapfuye. Nibuka ko ujya kugenda wambwiye ko umunsi umwe uzagaruka uri mu modoka ihenze ku buryo abantu bose bazayibona. None ubu abantu bose bari kukubona, navuga ko inzozi zawe zigezeho. Bari kugutwara muri limuzini y'umukara. Ibinyamakuru byatubwiye uburyo wapfuyemo. Wari uvuye mu birori, wari uvuye kwishima, ukora impanuka yahise itwara ubuzima bwawe. Gusa nubwo bagutwaye muri limuzini y'umukara, uri kuducaho ari imodoka ihenze, ntabwo bibuza amarira gushoka mu maso yacu. Gusa umushoferi ugutwaye muri limuzini yambaye neza. Navuga ko inzozi zanjye, indoto zanjye zose zijyanye nawe. Zijyanye nawe muri iyo limuzini yawe y'umukara. Zijyanye nawe muri iyo limuzini ndende y'umukara. Long Black Limousine, indirimbo ya Elvis Presley yo mu 1969 iri kuri album From Elvis in Memphis. Wakoze kubana nanjye, hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment, niba ugiye kandi na subscribe urakoze, ugira ibihe byiza.